Ibintu by'ingenzi yakundaga bitajyaga bibura mu rugo, na buri kiruhuko najyagayo kubera ibyo bintu, umugati ntiwaburaga mu rugo. Icyo kintu rwose, umubyeyi wanjye, umugati nzajya nkumukumburiraho. So ikindi rero, ndabashimiye. Byari kuba ari ikibazo dusanga turi twenyine, ariko mbikuye ku mutima, Imana ibaha umugisha, murakoze. Yesu ashimwe. Ndabashimiye mu izina rya Data wa twese, Imana ibahe umugisha. Rero turi hano kubw'akababaro kubw'umubyeyi wacu Ngendahayo Enosi, ariko ngira ngo kubizera Imana Mikoro yiyegereza abantu. Ngira ngo kubizera Imana tuzi neza ko gupfa ari ugusinzira. Ibyo ni ishema ku bizera Imana cyane. Rero ndahangaha ntanga ubuhamya, hari ubwanjye ku giti cyanjye, ariko ndahera ku bwa mwene data, ni umubyeyi, kuko nawe ni umwana wa Ngendahayo Enosi, nubwo atabashije kuboneka hano, ariko ngira ngo umufasha we arahari kuko yahageze, mwamubonye. Ariko nubwo ahari, we yambwiye ati: "Ku buhamya mfite nenda kubagezaho, ubu ntangire iyo message uyimvugire mu cyimbo cy'uko nakayivuze." Murakoze. Rero ubuhamya ngiye guheraho ni ubwa mwene data, ni umubyeyi, Ndayisabye Emmanuel. Rero nagira ngo abe aribwo mperaho. Yagize ati: "Biragoye muri uyu mwaka, muri uyu mwanya, kubona icyo umuntu avuga. Kubura umubyeyi, sogokuru, cyane kubura uwatubyariye umufasha, uwakubyariye umufasha. Mubyeyi, ntabwo nzibagirwa umunsi wa mbere nkubona amaso ku maso, nza kukwakira ku kibuga cy'indege i Buruseli mu mwaka wa 2008, ubwo wazaga kudusura unsuhuza mu izina rya Ndayisabye. Byanyeretse agaciro n'urugwiro uha abana. Muri 2017, ubwo twazaga kukwereka abuzukuru mu rugo iwawe, nabonye ko uri umubyeyi ukunda abana. Ubwo twahahuriraga na Jean Paul n'umuryango we, Habimana Samuel n'umufasha we Chanceline, Evarisiti nshima cyane mu butwari yagize mu burwayi bwanyu, maze ukatuganirira, ukatugabira Bihogo. Mubyeyi, ntiwahwemye kudusura, utwigisha kubana, kugira urukundo, kwiha Imana muri byose. Ibyo mbibukira muri batisimu y'umwana wawe yabereye i Buruseli, rero tariki 7 z'ukwa cyenda 2024, ubwo waduhuguriraga indangagaciro z'umuryango ugendera ku mahame ya Bibiliya. Muri icyo gihe, mubyeyi, nakwigiyeho byinshi. Ubwo wabonaga unaniwe, ubwo abaganga b'Ababirigi. Babonaga uburwayi bwawe bwo mu maraso. Mubyeyi, sinzabibagirwa, sinzibagirwa ijambo wahoraga umbwira, uduhumuriza ko nta biracitse mu gihe cyose wabaga usubiye kwa muganga. Tubigire intego mu buzima bwacu. Mubyeyi, nzahora nkwibuka, nkwibukira ku ishusho wanyeretse ubwo naguherekezaga ku kibuga cy'indege i Buruseli tariki 25 z'ukwa 10 2024, usubiye mu Rwanda. Sinari nzi ko ari bwo bwa nyuma. Wanyeretse ko wari mutananirwa kudufatiraho urugero, tugufatireho urugero, tuzagere ikirenge mu cyawe. Ruhukira mu mahoro, aheza ni mu ijuru, aho abemera bizera kuzaruhukira. Umwana wawe Ndayisabye Emmanuel. Ubwo ubutumwa bwa mwene data, umubyeyi wacu, kuko nawe yari umwana we, yifuje kubagezaho kugira ngo ababwire ibyo amwibukiraho kandi atazibagirwa, bitewe n'uko hari byinshi yamufashije, yamuhuguyeho. Rero yahaboneka ari kuvuga ibirenze ibi, ariko yohereje umufasha we, icyo kirahagije. Imana imugisha. Rero nanjye nk'umwana we, ndabivuga kuko yanyise umwana we. Ndavuga mu ncamake kuko amasaha ari kwihuta kandi ibikenewe gukorwa ni byinshi. Ndabivuga nk'umwana we kuko ubundi nakagombye kuba ndi umukwe we, ariko yanyise umwana we. Rero kubivuga ntacyo bintwaye, ni iby'agaciro. Kandi kuvuga ibyiza bye, buri wese yavuga ibyiza bye, ntawe uhari wo kuvuga ikibi cye kuko ntacyo tumuziho. Uyu mubyeyi Ngendahayo Enosi, ndavuga bikeya mwibukiraho ntashobora kumwibagirwaho. Ubwo namubonaga ku munsi wa mbere, nabanje kumenyana n'umufasha wanjye Nishimwe Chanceline, arambwira ati: "Dore nguriya sogokuru." Mubonye numva ndanezerewe cyane, ariko ntinya kumwegera. Rero umunsi umwe ubwo najyaga mu rugo muri uwo muryango ngiye kubasura cyane, ubwo nari ngiye gusura ni umuryango wa Nishimwe Chanceline, kuko we nari muzi ariko nshaka kumenyana n'umuryango we. Twaraganiriye, ndarengera mvuga n'ibitari ngombwa, ariko arampumuriza ati: "Humura mwana wanjye." Abo nahasanze babaye nk'abambwira bati: "Uriya mwana aracyari mutoya." Basa nk'aba kuko amagambo nari mvuze ntiyari ngombwa ko nyavuga kandi ndi umwana. Icyo gihe nari kuzayavuga ndi kumwe na Pasiteri Israel. Rero ndarengera mbivuga mbere. Mu kubivuga mbere nabaye nk'uhatwa amagambo n'abahari. Arababwira ati: "Nimundekere umwana." Numva arampumurije cyane, numva kuva uwo munsi mpava nezerewe, nishimye, ndetse nifuza, nubwo numvaga ko naba narengereye nakoze ikosa, ariko ikosa yahise arikuzaho kuvuga ati: "Humura mwana wanjye." Rero iryo jambo ryarampumurije, ntaha nishimye, nezerewe cyane. Uwo mubyeyi ari kumwe n'umukecuru we ntabwo bahwemye kutuba bugufi, badusabira, baduha inama. Mu buzima busanzwe ntabwo nigeze nderwa na data na mama, narezwe na Mutabazi. Mutabazi amaze kwigendera, mbaho mu buzima busanzwe, ariko cyane nza kubana n'umukobwa we. Rero ubwo nifuzaga kuba nakubaka urugo, nibwo Ngendahayo Enosi yamfashije, ambera umubyeyi, aba insimbura ya Mutabazi, aba insimbura y'ababyeyi ntabonye. Ntabwo nigeze nyongera kugira ikibazo cy'ubupfubyi ngo ngire uwo mbwira ikibazo cyangwa ungira inama. Kuva ku mwana wa mbere yarambwiraga ati "Humura." Yagiye ahagera, abo duturanye, inshuti, abavandimwe, umuryango, ibyo bintu barabizi. Bahoraga bavuga bati "Ariko uyu mubyeyi ntabaho, aba babyeyi ntibabaho," kuko yazanaga n'ababyeyi benshi bakabona urukundo rwe, ku buryo na n'iyi saha ubu ndahangaha bumvise ngo uwo mubyeyi yashaje, baduhamagaye njye n'umufasha, baduhamagaye ubutiza, ku buryo uyu munsi twazanye n'imodoka, hari coaster ebyiri, imodoka tagisi zingahe, kubwo kumva iby'uwo mubyeyi ko yashaje, bitewe n'uko bazi urugwiro rwe, urukundo rwe cyane. Rero reka tugabanye, kuko wavuga ibye ni byinshi. Rero ibyo yankoreye ku ruhande rwanjye ni byinshi, no kuba ntinyutse guhagarara ahangaha nkavuga ibye, ntabwo numvaga ko ntari bubishobore, ariko kuba Imana ibashije kubishobora, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ntabwo rero tubabajwe n'uko yagiye, kuko nubwo yavugaga ati "Samweli," ubwo mperuka kujya kumusura ku bitaro, yaravuze ati "Samweli, humura, komera, komera." Rero ngira ngo abamubaye bugufi, yavuga ati "Imana wantuye," yari yiyizeye. Ntabwo tubabajwe n'uko yavuye mu mubiri, kuko ahubwo niba twese twari tugize umugisha wo kuboneka mu mwanya nk'uwe, tukagenda nk'uko yaba yigendeye amahoro, ashimwa n'Imana n'abantu. Rero reka ngabanye, kuko gahunda ni ndende kandi ibikenewe ni byinshi, ibyo kuvuga ni byinshi. Murakoze, Imana ibahe umugisha.